uburyo yahise akerera umugore ijosi rikajya hirya ku buriri agakeba n'umwana urwo ruhinja ijosi rikajya hariya ari kurya imyumbati amateke y'amabwayisi n'ibishyimbo yari ari kuvuga ati n'ubundi njye ni ibintu byanjemo ndabikora nabirangije ubwo nanjye ni mu nyice bigira inzira nuko ari kwisabira nuko ari kuvuga amaraso yuzuye ku ntoki arimo ararya ibiryo mu karere ka Huye mu murenge wa Ngoma habereye biteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane, bamwe barwara imitima abandi barahahamuka. Umugabo yatemaguye umugore arangije atemagura n'umwana we. Iyi ni indi nkuru isa niyabereye mu karere ka Gatsibo, birasa neza. Umugabo yatemaguye umugore we atemagura n'umwana we akoresheje umupanga. Uyu mugabo arangije kubica yicara hariya atera agatebe, arangije afata icyo kunywa aranywa yicaye ku mirambo ndetse anarya ari ku maraso cyangwa arya afite amaraso mu ntoki, arimo yirira ngo amateke ndetse arimo ayarisha n'ibishyimbo. Uyu musore rero nibwo yaje kwicara ku mirambo ararya avuga ati njye nabikoze. Ishami ry'ubugenzacyaha ryataye muri yombi uyu mugabo akurikiranwe icyaha cyo kwica umwana na nyina. Icyaha yakoze gihanishwa igifungo cya burundu kitagabanyirizwa ibihano. Mu gihugu cy'u Rwanda nta gihano cy'urupfu gihaba iyo bacyari gihari. Uyu mugabo ari guhanishwa igifungo cy'urupfu bitewe n'icyaha yakoze cy'indengakamere. Abaturage bavuga yuko umuryango warubanye neza ndetse n'amakimbirane yabanaga nawe cyangwa umugore n'umugabo n'amakimbirane bagiranaga, ahubwo ngo uyu mugabo yagiraga ikibazo cyo mu mutwe, bikaba aribyo byanatumye yica umwana we n'umugore we kubera ikibazo yajyaga agira cyo mu mutwe cyo kwibagirwa abantu bari kumwe ndetse agasara mu mutwe agashyuha ubwonko. Bino rero byatumye uyu musore ajya gusuzumwa kugira ngo barebe ko hari ikibazo afite mu mutwe. Barebye ibipapuro basanga yaraseze yari ari ku bitaro bivura indwara zo mu mutwe Indera, ni mu mujyi wa Kigali, ni mu karere ka Gasabo, niho ibitaro bikuru by'abarwayi bo mu mutwe niho biherereye. Nibwo rero basanze uyu mugabo nta kindi kibazo yari afite mu mutwe kandi uburwayi yari afite yaravuwe burashira, bivuze ngo nta kibazo na kimwe yari afite. Uyu mugabo rero yatawe muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB, igifungo ari bukatirwe n'icya burundu bitewe n'icyaha yakoze cy'indengakamere. Umuryango wa nyakwigendera uri mu gahinda n'amarira uvuga yuko umugore bamwishe n'umwana bakaba bamwishe, ndetse kugeza amagingo aya ngaya umuryango uhise uzimira icyarimwe. Bivuze ngo akana kari kavutse n'umugore barapfuye, bivuze ngo umugabo nta cyororo na kimwe asize, bivuze ngo apfuye nta mwana n'umwe afite kuko no yari afite yararangije kumwica. Ibi byahamuye abanyarwanda benshi cyane, abandi bifata ku munwa, abandi bararira, abandi basuka intimba y'amarira bitewe n'urupfu rw'uno mwana na nyina bapfuye, dore ko bapfuye urupfu rubi cyane. Koko umuntu yagukase n'umupanga akagutemagura buriya abakwishe urupfu rubi cyane, abakwishe wumva, abakwishe ubona, abakwishe ureba. Uyu mugabo rero yatawe muri yombi n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB. Iyi nkuru niyo tugezeho none aha ngaha. Ibi byabereye mu karere ka Huye mu murenge wa Ngoma niho byabereye. Amakuru yaje avuga ko ngibi byabaye mu masaha ashyira saa 12 z'umugoroba, aribwo uyu mugabo yahindukiye akica umwana we ndetse akanica n'umugabo we. Ngayo nguko rero reka amakuru yacu tuyasubikire hano. Amakuru nakagaruka ni bwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda. Ibuka gukora subscribe, ufungura inzogera uzajya umenya byinshi dukora umunsi ku munsi. Imana ikurinde, Imana iguhereze ubuzima buzira umuze, iguhereze n'umugisha. Turagukunda cyane we wakoze subscribe uruw'agaciro.